nti umva narihanye nihana hari n'ibyo ntakoze byose ndihana kugira ngo ndebe ko nabasha kugira umutekano ingorata aho ngaho niho nahuriye na Yesu nuko habonetsemo umuhanuzi abavuze ku byanjye byose arabimanuka uko Yesu yanshakaga akambura yemera akabarozi bakora haleluya sinkomano zabaye bumwicaranye we kuri muhanuzi nta wundi ni nta mfura y'ishari Immaculée ese ni naho turi hano hano iwabo niwe mwahuye niwe twahuye naho niwe impamvu usanze hano rata ari impamvu yego niwe twahahuriye rwose avuga ku byanjye mbona rwose arimo umwuka w'Imana arangije arambwira ati rwose kubwo kwemerera umwami kabasha guhindukira nawe yiteguye kugukiza ibyo byose wararugurwana nabyo ntago uzongera kubyumva kubera wemeye guca bugufi haleluya amen aho ngaho nahaboneye Imana nukuri baransengera basha gutaha mboho narabohowe nukuri igitangaza yego Yes, turabasoje cyane amahoro y'Imana abane namwe. Bana kugushimira ngo wahisemo neza wakaze subscribe share na comment kuri Hinduka Official. Amahoro y'Imana abane nawe. Kandi umwuka w'Imana ntukabure kubyawe nawe warabikoze. Imana y'amahoro iguha umugisha. Kandi wewe wakoze subscribe ndagushimiye nawe utarabikora gushishikarize kubikora kugira ngo udushigikire dukomeze twagura ubwami bw'Imana kandi Imana izatugirira neza. Nziko Imana izabiguhembera ndabizi ko iyicano ari y'umugisha iyicano ijya yagura abantu benshi igigarura ibyiringiro twabuze ibyiringiro ikadukomeza turi mu buzima bwo kwiheba mbese ikongera ikaturema aho twari tubona ko byarangiye ikongera ikatwereka ko aho byarangiye eri Imana itangirira yongera kure mu buzima bwacu bwari bwarangiye. Rero iyi cano nawe ntukikwe kuyishigikira cyangwa se kuyisheringa na bene data bose. Nzi neza ko Imana izabana natwe nituba kumwe nayo ntago izaduta. Nasomye ijambo rambwira ngo nituba kumwe nayo izabana natwe ariko nituyita nayo izaduta. Ariko twebwe ntago izaduta kubera ko turi kumwe nayo. Ngaho komeza dushigikire na comment zirakenewe. Julienne nkunda kwabwira ngo ni umuntu uhugurika kandi usabana. Kuduhugura biremewe. Haro turi kumwe reka tumusabe afate mikoro ayiyegereze ubundi atwibwire. Uraho mama? Naho neza amakuru ni meza mama arakurinze arandinze cyane witwa nde nitwa Uwamahoro Aimé Belize yego abandi umumama w'abana bane yego n'umutwaro umwe yego nkunda gusenga ndi umunyamasengesho yego sengera muri groupe abanazi yego ku itorero rya Karenge yego Uwamahoro Aimé Belize niwe turi kumwe afite abana batatu nako bane narimvangiwe uze ngiye kubwira nti ibintu numvise undusha abana undusha umwe n'amazina undusha rimwe nge mfite abiri wowe ufite atatu ndaza kureba icyo duhuriyeho ndi kugishaka we uri kubona icyo duhuriye ari ikihe ukwikije uko wambonye gusenga wabonye ndi umunyamasengesho nabonye ukunda gusenga yego ndabikunda pe kuko nibyo bimbeshejeho yego none uyu munsi ntago ari njye urasenga ni wowe ugiye gusenga ariko ndikubona no guseka tubihurijeho seka twumve naguseka nabyo turabihuriraho yego reka udusengero bwangu Imana ize kubana natwe muri iki kiganiro uri data wa twese mwiza ndagushimiye ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya umugambi wawe mwanya mwiza nk'uyu tugushimiye amasaha duhereje inyuma ko wabanye natwe ukaturinda tugushimiye kandi ayo tugejejemo ni muri uyu mwanya data wa twese tugiye kuganira ku by'ijambo ryawe tukavuga aho wadukuye data tukavuga naho tugejeje mwanya mwiza nk'uyu turanezerewe cyane abana bawe tunejejwe nuko waduteranije ahangaha data wa twese ukaduhuriza kuri iyi radio ukemera yuko tuhavugira ibyawe nyemerera data wa twese abakozi bawe nubaha umugisha turi imbere yawe data dukeneye kukubona bundi bushya nyemera
tugushimira muri uyu mwanya uganza utegeke, tukuragije ibiri buvugirwe kuri iyi radiyo byose nibyo kuguhesha icyubahiro mwami. Reka uganza utegeke kuko uri Imana ikomeye, kandi data wa twese umpe gufashwa nawe, kandi na mwami ufashe n'abadukurikiye kugira ngo umwanya mwiza nk'uyu bumve ijambo ryawe kandi ribubake, rigira aho ribakura n'aho ribageza. Nyemera dute mwami dutangiye utangirane natwe, kandi dushoje ubane natwe. Urakoze mwami, ubuntu n'amahoro n'imbabazi zawe bikomeze kubana natwe. Icyo duheje n'imbaraga mbi z'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo, turirukana imyuka mibi yose mu izina rya Yesu Kristo. Nyemerera umwanya mwiza nk'uyu duhamagaye Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera kugira ngo bize biganze hagati muri twe, dufashe kandi utuyobore utugirire neza. Ni mu izina rya Yesu Kristo mbyambaje nizeye. Urakoze Yesu. Amen. Yega barakora indirimbo tugira ivuga ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga, ubwo Yesu yinjiraga muri nge, none ubu umutima wanjye wuzuye ishimwe nshimira umukiza wanjye. Haleluya. Nigitangaza, nigitangaza ko nahawe agakiza k'ubuntu. Nigitangaza, nigitangaza nge munyabyaha nahawe agakiza. Mu magana menshi y'abanyabyaha ntoranije mu ngumbi inshuti ye, narabowe ndamuririmbira. Zaburi nyinshi mu mutima wanjye. Haleluya. Nigitangaza, nigitangaza kuko nahawe agakiza k'ubuntu. Nigitangaza, nigitangaza nge munyabyaha nahawe agakiza. Fora nshaka kukubaza iki dushingiye ku iyi ndirimbo? Nigiye nakiriye agakiza. Nukuri bitubwire pe, utubwire nuko byari bimeze, iyo aba ari itariki cyangwa se igihe umuntu atakwibagirwa. Nakiriye agakiza itariki 20 z'ukwezi kwa 11 2021. Nari ndushye cyane, nari ndemerewe, nari mfite umubabaro mwinshi. Yego. Yesu yansanze mu mubabaro, aho niho naboneye agakiza. Yego. Byari bikomeye ku buzima bwanjye. Nubwo nasengaga mu Badivantiste ubundi, ariko nubwo nasengaga mu Badivantiste ntago byambuzaga gukora ibyaha. Yego. Naranywaga inzoga kandi bitemewe, hagenda gusenga ku isabato. Mbese isabato niyo nari naragize iya mbere, ariko gukizwa ntabyo. Ariko ndashimira Yesu we wahageze, asanga yuko ntakwiriye kugendera ku izina isabato, ahubwo asanga akwiriye kumpa agakiza kugira ngo mbaturwe. Haleluya. Amen. Numva nejejwe n'Imana mu mutima kuko yankuye ahantu hakomeye cyane. Nukuri Imana ishimwe. Aho niho Yesu yansanze rero, byari bikomeye kumbona kuko kugira ngo unkuremo isabato byari bikomeye. Numvaga nkunze isabato cyane kuruta ibindi byose, nkumva nkunze n'idini ryanjye. Ariko bigeze aho umwami andebye asanga ko nkwiriye kuzamukorera. Niko rero yabikoresheje mu nzira zigoye kandi ziruhije. Yemeye ko n'abarozi bakora ku mubiri wanjye. Bangiraho bakora ku mubiri wanjye, ndarwara ngera kure, ndivuza amafaranga menshi cyane, ngira n'ubwo mva no mu rugo rwanjye ndagenda, ariko ibyo byose nta na kimwe cyankijije. Ari abandasaga bararasaza umubiri wanjye,
buri wese ku butekinisiye bwe mbese yarakoze yego kugira ngo anyereke ko ashoboye ariko bandiriye amafaranga ntawanyijije rati yego Yesu wenyine uwo haleluya amen uwo niwe nasanze abasha kunkiza yego umubabaro nari mfite nari ndwaye cyane bikomeye uburwayi bwamfataga nkashya mu mubiri itako ryari ryarabyimbye yego ryarahindukiye sinabashaga gusutama kujya kuri tuwarete nuko banzaniraga tabureti nk'ebyiri ayiwe kugira ngo nzihagararemo noneho bakanega n'ibase hasi kugira ngo ibyo byose mbashe gukora mbese ibyo nabaga nshaka ariko ibyo byose biranga amafaranga bayarira ubuntu imiti yose barama nk'isiga umva bakaza bakarasaga ngo mbese ngiyo bakurasaze bagasigamo imiti ngo nyuka mibi iragenda ariko nasanze ari ukubesha n'amayeri y'abavuzi kugira ngo bakwereke ko babishoboye ariko ntabyo bari bashoboye bigeze barambwira ati kuguma iwanyu ntago byakunda ahubwo viwawe fata inzira ndagenda njya mu buhungiro kugira ngo ndebe ko hari icyo nabona ariko nabwo byaranze uwangeragaho wese yakoraga ibye avuga ati ndasiga umuti ndakora ibi ariko bikanga ariko nyuma nza guhura n'umuntu umwe arambwira aho haleluya amena ngo icyaba cyiza ni uko wakwivuza ujya gusenga yego ndavuga se nasenga ko n'ubundi nzi ko ndi umudivantiste dusenga harambwira ati wakegera abanyamasengesho bo muri ADP bakagufasha yego ndavuga ngo ubwo se ubwo birashoboka kabo ngabo bankiza uburwayi mfite bumeze gutya ntabasha gusinzira simbasha kuryama simbasha kwicara babasha kunkiza ariko ndashimira Yesu haleluya amen yagira ngo azakore igitangaza nuko ngeze aho nibwo natahaga ngeze mu rugo ariko nyuma ho gato inyuma ho gato barambwiraga bati nugera iwanyu tuzaguha ibintu ujye wisiga nta murozi uzongera kugukoraho ngewe no mu nzu yawe uzateramo no mu gikoni no muri tuwarete ntawe uzagukora barabiguhaye ibyo byose barabimpa ndaza ndabinyanyagiza ndisiga umubiri wose ariko nagenda mu nzira n'ubundi bikamfasha urumva rero ni tekinike y'abavuzi yego ariko rimwe umuntu arambwira ati na n'ubu utarajya gusenga navuga ati se wandangiye ko ntanabazi ntago nza hano mbona ku rusengero rwa ADP ariko abanyamasengesho ntago mbazi yego arambwira ati rwose nagufasha nibwo yanzanaga muri gurupe abanaziri yego icyo gihe byari bikomeye hari muri covid mbasanga ahantu mu ishyamba umva baransengera barambwira bati icyakubera cyiza wowe watura uhere ku kintu wabuzi wakoze mbese icyo ubasha kwibuka ukivuge kugira ngo umwami Yesu abashe kugutabara ndavuga nti umva narihanye nihana hari n'ibyo ntakoze byose ndihana kugira ngo ndebe ko nabasha kugira umutekano aho ngaho niho nahuriye na Yesu nuko habonetsemo umuhanuzi abavuze ku byanjye byose arabimanuka uko Yesu yanshakaga akambura yemera ko abarozi bakora haleluya si nkomano zabaye bumwicaranye we kuri muhanuzi nta wundi ni nta mfura y'ishari imakiri ese ni naho turi hano turi hano iwabo niwe mwahuye niwe twahuye nayo niyo impamvu usanze hano rata ari impamvu yego niwe twahahuriye rwose avuga ku byanjye mbona rwose arimo umwuka w'Imana arangije arambwira ati rwose kubwo kwemerera umwami kabasha guhindukira nawe yiteguye kugukiza ibyo byose wararugurwana nabyo ntago uzongera kubyumva kubera wemeye guca bugufi haleluya amen aho ngaho nahaboneye Imana nukuri baransengera basha gutaha mboho narabohowe nukuri igitangaza yego nukuri ndashimira Imana kuko icyo gihe aho ngaho yamfatiye byari bikomeye ngo haburagaho gatoya ngo ndekure umwami wanjye
kuko yanyerekaga ubugwaneza bwe njye simbwiteho Yego. ariko nyine arangije aravuga ati kuko uyu muntu yanze namuramije amaboko yanjye ntabyumve reka ndeke n'abari abakozi ba satani nabo bakore kugira ngo mubone. Yego. aho ngaho rero niho naboneye agakiza, ni ukuri mbasha guca bugufi baransengera ndakira. majije gukira nuko nanjye niyemeza kumukorera. Yego. Haleluya. Asumo oya wabaragiye mu bapfumu nuvango yujya mu bapfumu akagukiza nabo barashatse ukuntu b'umupfumu. Tegeka nanjye nsange nkiza abantu. None mu gihe abapfumu wazengurutse ariko wahura na Immaculée Mama Julienne akakubwira ibyawe mutaziranye wahise ukurikira inzira yakurikiye pe nanjye niko byagenda. Nukuri kw'Imana. Numva yuko nyine inzira yayobotse nawe yayiboneye mu buzima. Nanjye ndavuga ngo ahazaba ari nanjye niho nzaba cyane. Nanjye nahise mba nka Rusi abwira Nawomi. Yego Imana yawe izabi yanjye kandi aho uzabwa nanjye niho nzaba. Nukuri. Amen. Ndangije nyine arambwira ati ushobora kujya kwiga igice. Abadivantiste narabatijwe barambwira ati we ntabwo twakongera kukubatiza tuzakwakira. Yego kuba batijwe mu mazi menshi. Nuko kuri izo tariki 20 z'ukwezi kwa 11 rero 2021 nibwo banyakiriye. Yego. Ndashimira Yesu wansanze aho hantu. Nukuri. Byari bigoye bikomeye ku buzima bwanjye ariko mbona Yesu ukiza, mbona Yesu uruhura. Yankuyeho umutwaro wari undemereye. Tasiye niwe ujya ukunda kubiririmba. Yankuyeho umutwaro wari undemereye. Indirimbo z'amashimwe ntabwo zizabura muri njye. Nanjye niko kuri rero. Umaze gukizwa rero abigihe y'umuntu agiriwe neza agakizwa Imana imuha n'impano. Impano wahawe icyo gihe nyuma yaho nizihe ugango izishoboka tuzane kuzikoresha. Niyo kubwiriza. Yego. Kubwiriza rwose. Ugatera haleluya. Ngatera haleluya. Yego. Nabasha kwigisha ijambo ry'Imana nkabona imitima y'abantu irabohowe. Iyo ndimwe. Indi gusenga. Yego. Urasenga ukanabwiriza. Yego gusenga twabikoresheje tugitangira none tugiye gukoresha iyo kubwiriza ugango utugezeho n'ijambo ry'Imana rikuri ku mutima ni karibu nko mu minota 10 rwose uwo gufashwa bamaze gufashwa. Mwanyemera nkarimba hakaririmbaho giti. Bo. Uzi icyo wansaba nka kwimaniki. Hari umuririmbyi uri kumfasha cyane muri iyi minsi, muririmbyi w'149 mu ndirimbo zo gushimisha, muririmbyi uririmba neza uvuga ku rukundo rw'Imana. Reka tumuririmbe. Yego. Mbese urukundo rw'Imana yacu ntawarondora uko rungana, rusumba ukwezi rusumba izuba kandi kuzimu rugerayo. Rukundo nirwo mvuga muri iyi minsi. Urwo rukundo nirwo rwatumye mba umwana w'Imana. Kuri uyu munsi nkaba nanjye ndi kuyivuga kandi hahandi n'ukuri mba naribagiranye nanjye ndi kuvuga ineza y'Imana. Mana ishimwe. Mana nihabwe icyubahiro. Uwo muririmbyi n'ukuri ajya gukomeza ugeze mu makuba, ugeze ahakomeye, hahandi uba wumva hari ahantu ugeze ukumva Imana ibyawe ntiyabibonye. Ujye wibuka Yesu wakunze cya kirara cyari cyarabaye inzererezi, nanjye muri abo ngabo nari ndimo. Nawe yagusanga yarangiza akagukuruza ubugwaneza akakwiyegereza. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndatangariza ababyeyi bose abadukurikiye kugira ngo nukuri bajye bankundira gusenga. Gusenga ni ubuzima kandi gusenga birubaka kandi gusenga bitanga amahoro. Amahoro cyane yo mu mutima, amahoro mu rugo rwawe ukumva uguwe neza. Ndashimira Yesu wabikoze, ndashimira urukundo rw'Imana rwahageze ruranyiyegereza, rurangije rurankomeza nkaba ndi mu buntu bw'Imana. Mana ishimwe. Iyo ndirimbo igifasha abantu bumva bababaye, babandi bumva yuko nta mukunzi bagira. Bajye bibuka data wabakunze akabaha impano ikomeye ariyo Yesu akababambirwa ku musaraba. Iyo ndirimbo ndayitura ababyeyi bose kugira ngo bajye bayikunda. Yego.
ni ukuri buri wese uyikunda ajya yiririmba yaba ari umugabo cyangwa umukobwa. Aba bantu bose batuye isi mbese abo Yesu yacunguje amaraso ye bakaba babyizera kandi babyemera, abo ngabo bagiye barafatanya nanjye kuririmba uyu muririmbyi. Imana itugirire neza. Tugiye kumva ijambo ry'Imana, tugiye gusanga muri Yeremiya ibice 29 umurongo waho wa 11. Yeremiya ibice 29 umurongo wa 11 aravuga hati, erega nzi ibyo nibwira nzabagirira. Kasubiremo ndigufashwa. Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbaremo umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Ntabwo ari Concord bivuze, nta nubwo ari uw'amahoro Cecile, ni Uwiteka avuga. Ndasubiramo, erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbaremo umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Ni Uwiteka avuga. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira, ngo si ibibi ahubwo ni amahoro. Haleluya. Amen. Natangariza abadukurikiye bose kugira kubw'urukundo data yadukunze, atwemereye ko ibyo yibwira kutugirira atari ibibi ahubwo ari amahoro. Hari ibyo yakubwiye azakugirira, ariko hari n'ibyo uri kumusaba, ariko we atekereje ibyo uri kumusaba ari kureba agasanga hari uri gusaba nabi, ariko warakubwiye ngo ngenzi ibyo nibwira nzabagirira. Haleluya. Ngo si bibi ahubwo ni ibyiza. Haleluya. Amen. Ngo komeza ku murongo wa 12 ugeze 13. Kandi muzanyambaza, muzagenda musenga nanjye nzabumvira. Muzanshaka mu mbone, nimunshakana umutima wanyu wose. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira, ngo si bibi ahubwo ni ibyiza, ngo si bibi ahubwo ni amahoro, ngo kugira ngo mbarememo umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Hari ibyo Uwiteka yakwicajemo, ariko hari n'ibindi yiteguye kukugirira. Ibyo ngibyo nibyo ari kukubwira ngo ngenda abizi ibyo nzakugirira. Haleluya. Nanjye yansanze bikomeye, arangije aranyiyegereza arambwira ngo mwana wanjye nzakugirira neza. Ndangije mbona ineza y'Imana. Byari bikomeye, nari ndi umubyeyi uri mu bukode bikomeye, ariko Yesu ansanze aho hantu arambwira ngo mwana wanjye uw'amahoro, nzi ibyo nibwira nzakugirira, si bibi ahubwo ni ibyiza, ngo si bibi ahubwo ni n'amahoro. Ansezeranya ibintu bikomeye, arambwira ngo nubwo nkukijije si ibi gusa, ahubwo nzaguha inzu, nzagukura mu bukode, nzaguha aderesi. Nubwo utigize uhabwa 8 nk'abandi babyeyi, nubwo utigize utekeshwa no kwa nyoko bukwe, ariko njyewe Uwiteka nzi ibyo nibwira nzakugirira. Haleluya. Ni byiza, ni amahoro, ngo kugira ngo nkuremo mu mutima w'ibyo uzabona hanyuma. Ntabwo ari ibya nonaha, na hanyuma hari ibindi. Nibyo ngibyo yambwiye ati nzakugirira neza. Nukura nkura mu bukode byari bikomeye, aho ngewe ubwanjye twageze aho twigira inama n'umutware, tujya iwabo ngo tujye iwabo mu majyaruguru ngo ajye kureba ko yagurisha inteke bamuhaye, ariko agezeyo biranga. Baramubwira ngo ntago twigize tugutekesha na rimwe, nta nubwo tukuzi, nta nubwo tukubara mu bana, ngo nimugende murindagire cyangwa muzangare. Ati cyakora nimwumva kwangara bibananiye, muzaze tujye tubatizaho aho kuba mu bingaragu zacu. Ariko ndashimira Yesu, icyo gihe navuye mfite umubabaro n'amarira menshi. Ndavuga ngo data wamenye ukanzigama, ukandinda kuba narapfuye, uzangirire neza bakiriho, kugira ngo bazabone gukora kwawe, bazabirebesha amaso yabo, kuko atari bo bafite amasambu gusa. Haleluya. Ndashimira Yesu ko ibyo byose yarabikoze. Twavuye ari muri 2021, 2020 hari muri COVID mu kwezi kwa 8. Twavuye icyo gihe tugeze n'ahangaha
nyuma y'amezi 2 twahise tubona amafaranga atari menshi cyane, Ntacyo. tugura ahantu ho kubaka. Yego. Haleluya. Amena. Kuko Uwiteka yari yaravuze ngo mwana wanjye nzaguha, nzakugirira neza, Yego. nzagukura mu bukode, uzanambeho nzakugirira neza. Yego. Ibyo utazahabwa n'ababyeyi nzabiguha, Yego. kuko ndi Imana ifite byose. Ngiyaba ntabifite mba mbikubwiye, ngo ariko isi n'ibiyuzuye n'ibyanjye. Yego. Haleluya. Amen. Ibyo nibyo byankomeje umutima, bituma nanjye namba ku karago. Haleluya. Amen. Nkunda gusenga, Yego. bituma nanjye mvuga ngo aha hantu nanjye sinzahava, Cyane. nanjye nzahanamba, Hagume. nanjye ndavanga Imana ya ntamfura hishari makire, nzayinambaho kuko arivuze ngo izangirira neza. Yego. Kandi nawe akaba yarayigumyeho, nanjye ngiye kuyiguma. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nari maje kubona ubuzima, ndangije nsezeranyije ko izankura mu bukode, tugeze inahangaha tuvuye mu majyaruguru badukura inzira ku murima ko batadutekesheje. Ndangije ndaza hashize iminsi, Uwiteka arabirema aratanga akazi, turakora turavunika. Yego. Ariko Uwiteka asukamo imigisha araje, Nukuri. aturinda inyatsi. Ntabwo ajya abeshya. Haleluya. Amen. Turangije Arinda tugura ijambo ahantu yavuze. h'ibihumbi 500, kandi twari tuvuye nta n'igiceri na kimwe dufite. Yego. Irangije iravuga ngo ni njyewe ugiye no kububakira. Iravuga ngo nubwo uri kubona nta nzira, ukabona nta fatizo, ariko njyewe Uwiteka nzayihagararira. Cyane. Haleluya. Amen. Ni njye uzayubaka. Ngaho abandi bari gutanga amafaranga ngo bubake, njyewe nzakubera enjenyeri. Yego. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yarabivuze, ni ukuri, arangije arabikora. Ni ukuri twagiye kubaka nta mafaranga ntaki, ariko kuko umugabo wanjye ari umufundi, akajya agira bagenzi be akavuga ngo turaza kuguha umubyizi Yego. kubera Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ijya ibategeka Cyane. ikabakoresha, kuko yavuze ngo nshaka kugira umwana wanjye neza. Yego. Ni ukuri biraba, bazana abayobozi ngo baze kuyihirika, ariko ya Mana yavuze, kuko nagumije kuyinambaho. Irayirinda. Rangije ishyiraho sitopu. Yego. Bajya barahagera bakerekeza izindi nzira, Yego. ngo ntabwo ari aha twari tuje tugiye hariya, kandi ariyo bari bajeho, ikabahuma amaso ntibayirebe bakagenda. Aho abandi bari barimo gutanga ibihumbi za magana, njyewe nta giceri cy'icumi mfite, yaraje irahahagarara. Haleluya. Amen. Ndavuga ineza y'Imana kuko yangiriye neza. Yego. Niyo mpamvu ijambo ryayo rivuze ngo nzi ibyo nibwira nzabagira. Ni ukuri ndatangariza umuntu wese wari uri kumva yihebye, wa wundi wumva ko bitakunda, njyewe Uwamahoro yarabikoze. Yego. N'ibyawe ntago byayinanira. Nukuri. Imana irashoboye, Imana irakora. Yarabikoze, inyubakira inzu aho nayisabaga y'amabati 2, irangije iravuga ngo umwana wanjye sinagusondeka. Yego. Yamaye inzu y'amabati 23, Nukuri. irangije yongeraho n'iyindi y'amabati 10, Yego. irangije ishiraho n'igikoni cy'amabati 7, Yego. yongeraho n'iyindi ntoya y'amabati 5. Yego. Ndashimira Yesu, niwe wabikoze. Mabati ndaza kuyateranya. Amen. Haleluya. Amen. Hahandi njyewe nari nasabye nk'umuntu hari ndi gusaba nkaho dukeya nyine, iyo yarambwiye ngo nzi ibyo nibwira nzakugirira. Yego. Irangije ikora ikinyuranyurata, irabimpa, irangije irabikora, nanjye mva mu bukode. Nukuri. Haleluya. Amen. Ndababwira ineza y'Imana. Yego. Nari ndushye, nari ndemerewe, ndangije mbona ineza y'Imana. Hahandi nta mfura y'ishari yayimbwiraga, nanjye ndangije ndayibonera. Yego. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ni ukuri nukunda gusenga ukabinambamo, muri Yesu harimo byose. Cyane. Mana ishimwe, yarabikoze. Amen. Hahandi kwa mabukwe batigeze bantekesha, barangije bumva ngo ndi mu nzu yanjye. Yego. Ariko ntago bigeze batera haleluya rata. Ahubwo haleluya. Imana ishimwe, Mana nihabwa icyubahiro. Amen. Yarabikoze ni ukuri. Irangije inkura y'igisuzuguro cy'uruzerero rwo mu mazu atarayanjye, ariko Imana igira neza bugacya bukira. Bari barambwiye yuko ntazigera ngiraho kuba ahubwo nzangara, ariko Imana igikuraho imivumo n'imitongero, Cyane. gakuraho ibyo karandi itongera byose. Irangije iravuga ngo mwana wanjye uzayibamo kuko ninjye wayiguhaye. Yego. Nta nubwo batanyuzwe bashaka kuza kungirira nabi, ariko Imana irangije itanga sitopu. Avuga ngo umwana wanjye yarayiruhiye niwe uzayibamo. Yego. Ni ukuri nimukomeza ahubwo muzabigwamo. Amen. Ndashimira Imana ko igitanze uburinzi mu icumbi. Yego. Imana yarabikoze, iranyubakira rwose, irangije interera sima,
Aleluya. Amen. Neza y'Imana narayibonye. Aho mu muryango nashakiyemo batigeze bubakisha inzu ngo bashyireho metalike, ngewe yarabimpaye. Ikiganiro cy'ubutaha tuzagikorera mu rugo. Aleluya. Ni ukuri muzaze ni karibu. Cyane Mana rwose. yarabikoze. Rangije ishyiramo n'ibirahuri, rangije umuriro nanjye ndi gukanda ku gikuta. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ndashimira Imana ko ibyo byose bitavuye mu babyeyi, ahubwo hari umubyeyi usumba bose. Yeah. Uwo ni data wa twese uri mu ijuru. Niwe mbaratira kuri uyu munsi, niwe mbaratira kuri iyi saha, kugira ngo na wa wundi wumvaga ko nta bizashoboka, birashoboka muri Yesu harimo byose. Mana ishimwe, aho niho Yesu yankuye. Nukuri iri jambo nararyumvise barimbwirije, ndavuga ngo ariko ibyo Uwiteka yibwira kungirira ubu koko azampa ibyo byose yansezeranyije. Ariko uyu munsi mbihagazemo nshima Imana, kuko yavuze ngo muzagenda munsenga nanjye nzabumvira, ngo kandi nukuri nimunshakana umutima wanyu wose nzabiyereka. Ndashimira Imana ko yabikoze. Nukuri uko nagiye nsenga nagiye mbona ineza y'Imana. Nukuri kuri iyi saha nanjye ndimo nshima Imana. Ndi umubyeyi wari urushye, ndi umubyeyi wari uremerewe, ariko nabonye ineza y'Imana. Haleluya. Amen. Mana ishimwe narayibonye. Nukuri narayibonye. Ababyeyi nukuri njya nkunda kuvuga ababyeyi kuko nari mbabaye ndi umubyeyi. Nahoraga ndira. Amasengesho yanjye nasengaga narasengaga nkarangiza narize. Kubera umubabaro. Nkavuga ngo ngire gushakira mu muryango banyange. Ngire kubaho nabi. Mana ngeze ndavuga ngo Uwiteka we nunkura muri uyu mubabaro nzagushima. Nunkuraho iki gisuzuguriro nzagushima. Nikabone nubwo Uwiteka utampa ibya mirenge ariko uzankure mu bukode. Bukode burabiha burasharira. Bukode buraremerera. Hari igihe baza kukwishyuza babuze n'ibyo guteka. Ariko nukuri akaba ari igihe ugiye kuyaguza ngo uyishure ukananirwa no kugura umwana akawunga. Ibyo nibyo bibabaza umuntu. Niyo mpamvu mvuga ineza y'Imana, nkavuga ineza y'Imana aho yankuye kuko yangiriye neza. Mana ishimwe, Mana ihabwe icyubahiro. Nukuri kuri isa nanjye naranezerewe, nanejejwe n'Imana mu mutima kuko yangiriye neza. Aleluya. Nubwo nukuri hari igihe bigera ugasanga abantu bari kuvuga ngo ntabwo Imana igikora. Imana iracyakora. Imana iracyakora, ndabihamya. Ndi umubyeyi ubihamya kuko yangiriye neza. Ndi umubyeyi yabatuye aho byari bikomeye mu miryango itaranyumvaga, ariko Imana yikambwira ngo mwana wanjye ninjye uzakubakira. Ntuzigere ureba ku miryango, ahubwo uzandebeho, ninjye data wawe, ninjye mama wawe, nzakubakira. Aleluya. Ndashimira Imana ko yabikoze. Mana ishimwe. Nukuri abari kutwumva, nukuri bumve banejejwe n'Imana mu mutima. Ni Imana iruhura, ni Imana igira neza. Ndi umubyeyi wakubitwaga buri munsi. Narakubitwaga muri ibyo bihe ndi no mu bukode, nkakubitwa 90 igashira. Abantu bose bazaga iwacu bazaga ngo baje kureba filimi. Nta cyumweru cyashiraga bataje kureba filimi. Ariko ndashimira Yesu ahageze. Aleluya. Mvugira ngo ahageze. Byaribwirije biragenda kubera Yesu ari umunyamahoro, yazanye amahoro rade. Ndashimira Imana izo nkoni zose zankuraniragaho, izo mbaraga yakoreshaga kubita ubazikoresha ajya gushaka ibyo kurya. Aleluya. Aleluya. Ubajya gushaka, aragenda akavuga ati ngiye gushaka igikoma cy'umwana, ngiye gushaka ibiryo by'abana, ngiye gushaka uko nabona minervari y'abana. Hahandi yaramburaga amaboko akubita, ahubwo avuga ati Mana mpakazi. Ndashimira Imana igihindura amateka, abantu bagahindura imvugo, igihindura ubuzima, abantu bakabimenya. Imana ishimwe ko hari ibyo yacecekesheje mu mudugudu bikamenyekana. Hahandi bazaga kureba filimi, ahubwo bahace bavuga ngo dere ko aba bantu basenga, aba ni abanyamahoro. Mbese abantu wamenya barabikuye he? Ariko bakavuga ngo uyu mumama arasenga. Hahandi bazaga gushungera ati wasubiye iwanyu, ahubwo baravuga ati tugira inama. Aleluya. Ati wowe ubigenza ute? Nkababwira ngo mujye mukunda gusenga. Gusenga harimo byose.
munsi. Iyo niyo neza y'Imana mbabwira kuri uyu munsi, aho Yesu yankuye naho yangejeje. Ndashimira Imana, ni ukuri yabikoze, ntabwo ari ku bwanjye, ni imirimo y'Imana. Nta kindi nirata, nta mashuri niza arenze, nta n'abakomeye dufite wenda ngo bize, ahubwo Yesu wamenye kera nkiri urusoro mu nda ya mama, uwo nguwo niwe wabashije kunyegereza angirira neza. Aleluya, Mana ishimwe. Ni ukuri Yeremiya ahangaha abihanura, Uwiteka bimubwiye ati nzi ibyo nibwira nzabagirira, ngo ni amahoro si ibibi, ngo kugira ngo mbaremo mu mutima w'ibyo muzabona hanyuma. Amen. Aleluya. Amen. Hari ibyo urimo, ariko hari n'ibyo Uwiteka akeneye kukugirira cyane. Niyo mpamvu wowe ushobora uyu munsi gusaba ugasaba nabi, ariko Data wa twese wakumenye akamenya icyo ukwiriye uyu munsi. Uyu munsi ugasaba igitenge kandi nta buzima ufite, ese uzagikenyera nta buzima? Niyo mpamvu Uwiteka akubwiye ngo njyewe nzi ibyo nibwira nzakugirira, ngo kandi ngo kugira ngo nkureme mu mutima w'ibyo uzabona hanyuma. Hari ibyo yaguhaye, hari n'ibindi yiteguye kukugirira, ngo ntago ari ibibi. Niyo mpamvu muri uyu munsi, kuri iyi tariki, muri uyu mwaka, Uwiteka aje kugirira neza abantu be. Mana ishimwe. Aleluya. Uwiteka aje kugirira abantu bose bamwizeye neza, bagategereza bizeye ndetse bihanganye. Uwiteka aje kubagirira neza. Ni ukuri Imana ishimwe. Navuga byinshi, ariko ni ukuri ndanyuzwe. Amen. Mana ibaho umugisha. Ni ukuri kuba mwabashije kuza ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Ni ukuri mbwire n'abadukurikiye, nta hantu Imana idakura umuntu, nta n'ahantu itamugeza. Aho ibayigejeje ikora njye ndayishimiye, kandi ni ukuri yakoze ibirenze. Yakoze iby'imbaraga, yakoze iby'abantu batabashije, yakoze iby'imiryango itashoboye. Uwiteka yagize neza. Mana ishimwe. Ababyeyi ndababwira nti, hahandi mwumvaga mu rugo amahoro abuze, aho kugira ngo usubirikanye n'umugabo cyangwa ugiye guhangana nawe, ahubwo wegere gusenga. Wegere umunyamasengesho, ugire inshuti y'umunyamasengesho agukundishe gusenga. Gusenga harimo byose, gusenga harimo amasezerano, kandi ayo masezerano iyo bikomeje neza biremera. Imana ishimwe, ni Imana isezeranye igasohoza. Ndagira ngo mbatangarize yuko nta hantu Imana itageza umuntu, nta n'ahantu itamukura. Imana niyamamare. Aleluya. Aleluya. Mana ishimwe. Ni ukuri muri uyu mwanya ndanezerewe, kandi ni ukuri nejejwe n'Imana mu mutima kubw'ibyo yakoze. Imana ishimwe. Imana irakora kandi ikabigaragaza, ni Imana isezeranye igasohoza. Muri uyu mwanya ndagira ngo mbatangarize yuko Uwiteka akora, kandi Uwiteka araruhura, kandi Uwiteka arabohora. Nta hantu atagukura, nta n'aho atakugeza. Imana yakoze byinshi, yakoze ibirenze, yakoze iby'imbaraga. Mu byo yakoze byose, ni ukuri ndayishimiye. Imana nibaho umugisha. Ni ukuri kandi Imana ishimwe ku banteze amatwi. Ni ukuri Uwiteka abahire kandi abagirire neza. Reka dusenga Imana. Mbere yo gusenga, reka ubanze utange nimero. Hari uwanyuzemo ubwo buzima wanyuzemo, waguhamagara ukamugira inama. Hari icyo bitwaye? Ntacyo bitwaye. Reka utange nimero yawe. Nimero yanjye mfite nimero imwe. Yego, yitange. 07 85 37 49 46. Yego, subiramo. 07 85 37 49 46. Sawa, Imana